بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وإمام المتقين وعلى آله وصحابته الغر الميامين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. ربنا أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه واجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. Shimwe n'ikuzo ni ibya Allah subhanahu wa ta'ala, moro n'umugisha bisakare kumwiza mu ntumwa zose n'abahanuzi, umuyobozi w'abagandukira Mana kugera ku munsi w'imperuka, nayo mahoro asakare ku bantu be beza n'abasanyanyendo be bitanze batizigamye bakorera idini y'Imana n'ababakurikiye nawe uzakomeza kubakurikira mu kugira neza kugera ku munsi w'imperuka. Somo ryacu twagaragaje ibice ibangikanya rishobora guturukamo naho rishobora kugaragarira umuntu aramutse afashe amwe mu masengesho nk'uko twayabonye, aho kuyakorera Allah subhanahu wa ta'ala no kuyakora kubera Allah subhanahu wa ta'ala, akayakorera ikindi icyo ari cyo cyose mu biremwa bya Allah subhanahu wa ta'ala uko cyaba kimeze kose, niyo cyaba wenda atari nk'abantu cyangwa se abamarayika cyangwa se ibintu nk'ibyo ngibyo, icyo cyaba ari cyo cyose ubangikanyije Allah mu masengesho ye, tubona ko icyo gikorwa kiba ari ibangikanya. Muri ibyo bikorwa twari twabonye nko kubaga ni isengesho kimwe n'andi masengesho ubundi utagakoze uretse kubera Allah subhanahu wa ta'ala. Tubonamo bahigira ikintu runaka nk'uko twabisobanuye, ntabwo wahigira umuzimu cyangwa se igishushanyo kugira ngo ugere ku cyo wifuza cyangwa se ukire icyo utinya, ugomba kugira Allah subhanahu wa ta'ala. Hanyuma tubona gusaba, tubona kwambaza, tubona gusaba inkunga n'ibindi n'andi masengesho n'ibindi bikorwa. Rero mu by'ukuri uramutse ubikoze utabikoreye Allah subhanahu wa ta'ala, igikorwa cyawe gifatwa nk'ibangikanya, kandi ibangikanya twabonye ko ari icyaha ndengakamere, icyaha gihambaye kurusha ibindi byose. Nanone mu bindi bintu biranga abantu n'imyitwarire idakwiriye, usanga abantu baba muri iyo myitwarire mu buzima bwabo bwa buri munsi kubera impamvu cyangwa siriya, nk'uko twakomeje kugenda tubigaragaza ko ari nayo mpamvu ikomeye y'abantu kubangikanya Allah mu masengesho n'ibindi bintu mu biremwa bye Allah subhanahu wa ta'ala. Harimo impamvu y'abantu kujya mu bapfumu, kujya kuraguza. Abajya mu bapfumu baba bagiye kuraguza kugira ngo barebe ko akazi kabo ntawe uzakabasagariraho, cyangwa se bizinesi zabo nta wundi uzisanisha nabo, cyangwa se ntawe uzagira urubyaro nk'urwabo, ndetse no kureba niba aho bagiye gutura hazababera, cyangwa se urugendo bagiye kujyamo niba ari amahoro, abagore bagiye gushaka niba bazabahira. Ibyo byose ukumva umuntu arikoza agiye kubaza umuntu w'umupfumu udafite epfo na ruguru, udafite icyo ari cyo cyose, agiye kumubaza ubuzima bwe. Ni ukuvuga agiye kwiringira ibyo umupfumu ari bumubwire ku kubaho kwe. Ndagira ngo umbwire ikibazo cy'uyu mugore ngiye gushaka, ese urabona zampira? Ndagira ngo umbwire ikibazo cy'aka kazi bampaye, ese urabona gakwiriye? Ndagira ngo umbwire mbese urugendo ngiye kuzajya mu minsi iri imbere, ese rwihorere? Ni ukuvuga ntabwo ushobora kugira umutekano niba ubuzima bwawe ubwubakiye kujya mu bantu nk'abariya ugiye kubabaza ku buzima bwawe bwa buri munsi mu mpande zabwo zitandukanye. Ntabwo ushobora gutekana namba. Abantu bakora rero nk'ibi ngibi bamenye ko uyu ari umuryango nanone mu yindi miryango ibaganisha mu kubangikanya Allah subhanahu wa ta'ala, ko abibwira ko bari abantu bazi ibyihishe, kandi Allah subhanahu wa ta'ala niwe wenyine wihariye kumenya ibyihishe. Alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibihi ahada. Allah subhanahu wa ta'ala niwe mumenyi w'ibyihishe, nta wundi, ntawe ashobora guhishurira ku bumenyi bwe bwihishe n'umwe. Nanone Imana ikavuga iti wallahu alladhi la ilaha illahu alimul ghaibi washahada. Nta yindi Imana mufite igomba gusenga uretse Imana imwe rukumbi Allah subhanahu wa ta'ala, niyo mumenyi w'ibyihishe yonyine. Ubwo rero kuba Allah subhanahu wa ta'ala yihariye kumenya ibyihishe n'ibitihishe,
akaba ari uzi ubuzima bwawe, amapfundo yabwo, aho buva naho bugera, aho butangira naho buzarangirira, amakona arimo, ibyo ukabona ko wabibwirwa n'umuntu w'umupfumu wihishe mu ishyamba cyangwa wihishe mu mwobo, ahangaha rwose umenye ko ugiye mu nzira yo kubangikanya Allah subhanahu wa ta'ala, ufata ikiranga Allah subhanahu wa ta'ala cyo kuba ari we wenyine ufite ubumenyi bw'ibiremwa bye, ukajya gushaka ubwo bumenyi ku wundi utari icyari cyo cyose, rwose udashobora no kugereranya na Nyagasani subhanahu wa ta'ala. Hadithi y'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam iri mu gitabo cya Muslim, ituruka kuri bamwe mu bafasha b'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Intumwa y'Imana muri iyo hadithi yaravuze iti: man ata arrafan fasa'alahu an shay fasaddaqahu lam tuqbalu lahu salatu 40 yawman. Umuntu uzajya ku muntu w'umupfumu, cyangwa se bari bavuga ngo bazi ubuzima bw'abantu, bagiye gusobanurira abantu imibereho yabo, akemera ibyamubwira, iswala ye ntizemerwa iminsi 40. Ariko nk'uko tuza kubibona mu yindi hadithi nanone irebana n'ibi byo kujya mu bapfumu, ahangaha iyo wagiye ugahamya ko ibyo akubwira ari ukuri, akubwiye ko umwana we azatsinda ikizami, akubwiye ko urugendo agiyemo ruzagenda neza, ukemera ko ari ibyo arimo kuvuga ari byo, ntabwo ari ukuba iswala zawe zitakirwa, ahubwo nk'uko hadithi y'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam ibivuga, yaturutse kwa Abi Huraira radhiallahu anhu an nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala, intumwa y'Imana muri hadithi yaravuze iti: man ata kahinan fasaddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Umuntu uzajya ku mupfumu akagenda akamubwira ibyo amubwira byose mu buzima bwe, mu kazi ke, mu muryango we, mu rubyaro rwe, yarangiza agahamya ko ibyo bintu amubwira ari ukuri, azamenye ko ahakanye, ubaye umuhakanyi ku byahishuriwe intumwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naho iyo ugiye ukamubwira hanyuma ibyakubwiye ntubihamye, ukabona ko ari ibintu by'ibinyoma, ubwo bifitanye isano no kuba mbese kujyayo kwawe no kutajyayo byose ni kimwe. Wagiye arakubwira arangije, ariko ntiwakwemera ko ibyo akubwiye ari ukuri, ubifata nk'ibinyoma. Ni ukuvuga ko uri mu mukino mubi ukujyana muri shirki. Ikizaba ahangaha no kwiswala zawe mu minsi 40 ko wateye intambwe ugiye kuri uwo muntu ukamubaza, kabone nubwo utakwemera ibyakubwiye, iswala zawe iminsi 40 ntizizakira. Ibi rero n'indi shusho ikunda kuranga abantu. Hari abantu kabone nubwo baba basari, kabone nubwo baba baragiye Maka, kabone nubwo baba batanga ibitambo, ariko usanga ikibazo cyari cyose agomba kujya kumushakisha hari, uko haba hareshya kose, agafata urugendo akajya kubaza, niyo barimo kubaza n'amatungo ye, niyo barimo kubaza ku cyari cyo cyose. Ibi bintu rero nubwo tandukira abavandimwe b'Islamu, kandi bavandimwe n'abandi bose batumva ko gusenga Imana yonyine ari cyo cyonyine kizabarokora. Imana yaduhaye ingero nyinshi zigiye zitandukanye, abantu kwihitiramo gusenga ikindi kitari Allah subhanahu wa ta'ala, ko ari ukwibeshya no kuyoba. Imana yatanze urugero rw'akora ibyo, itanga urugero ko bameze nk'abantu, nk'uko mbese igitagangurirwa kimeze. Mathalul ladhina ya'buduna min dunillahi andada mathalul ladhina ittakhadhu min dunillahi awliya. Urugero rw'aba bandi bishyiriyeho ibindi mu kimbo cya Allah bagaragira banasenga. Mathalul ladhina ittakhadhu min dunillahi awliya kamathalil ankabuti ittakhadhat baita. Ni nk'urugero rw'igitagangurirwa kigenda kigafata inzu kikubaka, kitigifite inzu nacyo kikishyira hariya kitigifite inzu. Imana ikavuga iti: wa inna awhana albuyuti la baytul ankabuti law kanu ya'lamun. Kandi niba hari inzu isuzuguritse, ni inzu y'igitagangurirwa yiba bari babizi. Inzu y'igitagangurirwa mu miterere yayo ntabwo yagikingira imvura, ntabwo yagikingira izuba, ntabwo yagikingira umwishi, ni inzu idafite akamaro. Ubwo rero nawe ufata ikintu cy'ikigirwamana uko kimeze kose, cyaba ari umuntu cyaba ari ikintu, ukakiringanisha na Nyagasani, cyangwa se ukakirutisha Nyagasani, ukumva ko ari cyo amasengesho yawe,
nta tandukaniro ryawe n'itandukaniro ry'igitagangurirwa kibeshya ngo gifite inzu. Ubwo nawe burimo gusenga ibitagufitiye akamaro, bitagira icyo bikumarira cyangwa se bigire icyo bigutwara. Ntacyo byagutwara, nta nicyo byakumarira, ni nta kavuro. Nanone mu yindi aya Allah subhanahu wa ta'ala agahamagara abantu muri rusange, ya ayuha nas, yemwe bantu, duriba lakum mathalun fastami'u la, mwahawe urugero, urwo rugero murutege amatwi murwumve. Yemwe bantu, mwahawe urugero, urwo rugero murutege amatwi murwumve. Innal ladhina tad'una min dunillah, mu byukuri bya bindi musenga, bya bindi muha amasengesho yanyu mu kimbo cya Allah subhanahu wa ta'ala, mu bigirwamana uko bimeze kose, lan yakhluqu dhubaban wala ijtama'u la, biriya bintu ni ibintu bidafite icyo byamara, nta nicyo byakwimarira, n'ikintu gito gishoboka ubiteranyije byose uko bingana. Niba ari abamarayika, niba ari intumwa, niba ari abantu, niba ari abapfu, niba ari abazimu, byose ukabiteranya ibyo byose musenga mu kimbo cya Allah subhanahu wa ta'ala, nta nubwo bishobora kurema n'ikimeze nk'isazi. Isazi ni mu biremwa bitoya cyane. Ubwo ni ikikwereka rero, niba ibyo bintu byose byiteranyije bidashobora kurema n'ikingana n'isazi, ni ukuvuga ko rero mu bikomeye abantu basaba Allah subhanahu wa ta'ala, ibyo nibyo bitanashoboka. Ni ukuvuga rero abantu dukwiriye gutinya Imana subhanahu wa ta'ala, kandi tukagendera kuri ibangikanya. Kwibangikanya ni ikintu kigayitse. Ibangikanya ibyo abantu babangikanya Allah nabyo mu biremwa bye ni ibintu bidafite icyo byimariye cyangwa se icyo byatwara urimo kubigaragira. Irindi sengesho rero nanone abantu bagomba gukora kubera Nyagasani subhanahu wa ta'ala, ni isengesho rebana no kwiringira. Twarivuzeho mu ncamake, ukumva ko ibyo ukora byose iringira Imana. Nanone ugiye gutera intambwe yari yose mu buzima, iringira Imana. Ugiye kubaka, iringira Imana. Ugiye gushaka akazi, iringira Imana. Ugiye mu rugendo, iringira Imana. Iryo ni ryo tegeko Imana yahaye abantu, kuyiringira yonyine nta kindi. Na aya zigaragaza ibi ngibi ni nyinshi, zaje ku ndimi z'intumwa z'Imana nk'uko Imana ibigaragaza muri Quran. Imana iravuga iti wa 'ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minin. Nabi Musa yabwiye Bani Israel ababwira ati, mu byukuri mwiringire Allah niba muri abemera Mana. Mwiringire Allah wenyine, arabahagije, wenyine niwe wabakura mu mage murimo. Mu yindi aya Allah subhanahu wa ta'ala akagira ati, innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Mu byukuri abemera Mana banyakuri ni ba bandi iyo havuzwe Allah subhanahu wa ta'ala imitima yabo igira ubwoba, kandi basomerwa aya amagambo ya Allah subhanahu wa ta'ala akabongerera ukwemera, kandi bakaba ari abantu biringira Allah subhanahu wa ta'ala. Abo nibo bemera Mana. Ntushobora kuba umwemera Mana utiringira Imana. Ugomba kwiringira Imana subhanahu wa ta'ala. Nanone Allah subhanahu wa ta'ala mu yindi aya akavuga ati, wa man yatawakkala 'ala Allah fa huwa hasbuh. Uwiringiye Allah subhanahu wa ta'ala, Allah bamuhagije, ko Allah niwe byose, Allah niwe gisubizo. Iyo wiringiye Allah rero ntugire ubwoba. Abamenyi baravuga ngo mbese niba uzi neza ko Imana iri kumwe nawe, ikindi watinya ni iki? Kandi niba uzi ko Imana itari kumwe nawe, ikindi wakwiringira cyakugeza aho wifuza ni iki? Ni ukuvuga iyo wiringiye Allah, wa man yatawakkala 'ala Allah fa huwa hasbuh. Iyo wiringiye Allah, Allah baguhagije kuguha ibyo wifuza. Muri hadith ya Ibn Abbas radhiallahu anhuma, qala hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ijambo hasbunallahu wa ni'mal wakil, iri jambo qalaha Ibrahim hinama ulqiya fi an-nar. Ibrahim alayhi salam igihe ababangikanya Mana bamucukuraga icyobo bagashyiramo umuriro, bagacanamo umuriro, bamujugunye muri uwo muriro, ubusabe yakoresheje mu kwiragiza Imana no kumva ko Imana ihagije kuba yamutabara kandi ihagije kuri byose,
yaravuze ati hasbi Allah wa ni'mal wakil, ni ijambo rikomeye, niringiye Allah kandi Allah niwe mwiza wo kwiringirwa. Kandi iri jambo nanone ni ry'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam n'abemera Imana bakoresheje. Imana iravuga muri Qur'an iti abantu babandi baje bakabwirwa ngo inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imanan wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil, ngo ababwiye ngo mu by'ukuri abantu bamaze kubakoranyiriza imbaraga bazihuje kugira ngo baze babarwanye, kugira ngo baze babatinture, kugira ngo baze bagire nabi, babwirwa batyo ibyo ahubwo bikabongerera ukwemera, barangiza bakongeraho bavuga bati hasbunallah wa ni'mal wakil, Allah araduhagije kandi Allah niwe yo kwiringira. Kwiringira Allah rero nta gisa nkacyo, ariko kwiringira ibingibi nyine ugomba kwiringira Allah ari nuko ukoze n'impamvu, kuko ukaba wiringiye bya nyakuri. Urashaka kuzaba umumenyi runaka, ugomba gukenyera ugakomeza ukiga ugashishikara, hanyuma noneho ukiringira Allah akazagugeza kuri ubwo bumenyi. Urashaka kujya muri business runaka, nuko uhaguruka ukajya muri izo business ariko ukiringira Imana wahagurutse. Urashaka gukira uburwayi, nuko ujya kwa muganga ukagenda ukipimisha ukivuza ukanywa n'imiti ariko ukiringira Imana. Ariko ntushobora kwicara hasi uburwayi bwagufashe ngo uvuge ngo nge niringiye Imana ngo nzakira tu. Oya, wewe ugomba gukora impamvu Imana itegeka, inzira zigenwe mu guhangana n'ikibazo uba ufite, niba ari ikibazo cy'uburwayi, ariko izo zose ntabwo zisimbura kwiringira Imana. Imana ni ikiza mbere ya byose, ariko izi mpamvu ukazinyuramo. Ariko iyo wicaye rero ukavuga ngo sinjya kwivuza, hariho n'abandi bavuga ngo sinzajya kwiga niringiye Imana, iyo myiringire ntibaho mu idini y'Islam. Uko ni ukugoreka gahunda ya Allah subhanahu wa ta'ala no mu buryo yagennye ibiremwa bye bigomba kubaho. Kwiringira bigomba kujyana nanone no gukora impamvu warangiza ukiringira Imana. Ntumere nka wa wundi wari kumwe n'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam bafite ifarasi, akayivaho atayiziritse akamubwira ati ya Rasulullah, niringiye Imana ntabwo niwe nyizirika. Intumwa y'Imana aramubwira ati yizirike nurangiza wiringiye Imana. No kuvuga ngo reka njye mu nzu njyamye imiryango ifunguye niringiye Nyagasani subhanahu wa ta'ala, nta muntu uri bwinjire. Uko ntabwo ari kwiringira Imana. Funga imiryango yawe nurangiza wiringira Imana. Uko niko kwiringira Imana kwiza. Kwiringira Imana rero ni irindi sengesho mu masengesho abantu bagomba gukora kubera Allah subhanahu wa ta'ala, ugakora n'impamvu zijyanye n'iryo sengesho kugira ngo kuko ubu ubaye umuntu wiringiye Imana byanyabyo, hanyuma noneho ikindi cyaza kikaba uko Imana ibishatse ariko impamvu wazikoze. Wakwiringira ikindi rero kitari Allah. Hari akantu k'agashushanyo washyize mu shonda mu rugo rwawe, cyangwa se ikintu runaka ugomba gukora, ibimenyetso runaka ugomba gukora igihe ugiye muri gahunda iyo ari yo yose. Ubwo ni ukuvuga ko icyo uba wiringiye wowe muri gahunda zawe ari icyo ngicyo. Uko rero ni ukubangikanya nanone gushobora kugaragara muri iri sengesho rikomeye. Dusabe Allah subhanahu wa ta'ala rero aturinde ibangikanya mu bikorwa byose bitandukanye, mu buryo tubona cyangwa se tuba tutabona, mu buryo buto cyangwa se bunini, aturinde ibangikanya mu mashusho yaryo yose. هذا وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.